Ushatse winkora ku Koko. mugore ku ishyiga. Ese wagira umugore utabasha no kumumenyerera? Ubundi Icyakora cyangwa uko tukwishyura icyakora. twaguhaye amezi Ah, 2, mwakundana n'umusore. wahise amezi 2 n'undi akuzura, tukabona Ah, kuzana. Usanga umugabo nyir'ibyondo. w'umushake, Hari ikibazo. nyir'ibyondo, Mureke umusore abana sinabona. basange papa mwansanga nyine. Sheri, urabinkoze. Ibyo rekana n'inyatsi nk'izo ngizo, abasore batabasha no kwiyishyurira inzu yabo mu rukundo. Ese ko ndeba ungwira? Ugenda utanasuhuza umuntu, ubu nsuhukije waba iki? Ngaho nagusujije, ngaho reka ngenda. Uragenda umuntu nta no kwibwira kuba None se ushaka ngo nkubwire iki? Kuba duhe bwa mbere ntabwo wanamvugisha we. Nyine nawe ibibazo. Ndiko ndeba uri na keza, uri agakobwa keza k'agasirimu. Kuki ibyo bintu by'imico mibi biriya bikora ba bantu bo mu cyaro, wowe ntabwo wakaba ubikora, kugenda utavugishije umuntu? Ega n'ubundi babivuze ukuri ngo inshuti iva ku nzira. Reka. Ntabwo wabyumvise? Noneho nawe urumva ushaka kuba inshuti yanjye? Si ubwo ayo mahirwe umuntu yayahomba we yo Reka. kugira inshuti? Umuntu ubonye irimo urumva uhita ushaka ko muba inshuti? Oya, n'ubundi muri ntabwo uzi ko muri yanditse ngo mukundane nkuko nanjye Rero hari ahantu narindi kujya kandi ndimo kwihuta, wanyemerera nkagenda? Kwihuta byatuma utavugishije umuntu muhuye? None se ushaka ngo nkubwire iki? Tuganireho gake tunamenyane. Ese ubu kumenyana nanjye ni Okay. biramwaritse we? Sawa, nta kibazo, ngaho mbwira icyo ushaka kumenya ni iki? Tube tuganira, n'ubundi nabonye uri na keza, n'ubundi no ku mutima hari igihe ariko byaba bisa. None se wandetse wandekuye ukambwira utamfata? Ngaho mbwira ushaka kumenya iki? Kugufataho ni ikibazo. Nyine ushaka kumenya iki? Ega buriya ni uko utazi akandi kantu nanone. Agase. Buriya iyo umuntu agufasheho bituma ikiganiro kirambuka kikaba kirekire. Abahungu b'iki gihe mwabaye mote. Buriya iyo umuntu agukozeho murishima mukanaza. Ese ubu waseka gute umuntu Oya, atagukozeho? mbaza ibintu ushaka kumbaza, dore ndimo kwihuta, weye kuntera. Uretse ariko tube tuganira. Nyine mbaza. Ubundi ko nabonye uri keza no ku mutima wawe uko ubu narangije no kuhabona naho ni imfura nk'uko umeze neza cyane. Ariko wa mana we, ninde se wakubwiye yuko uko umuntu agaragara inyuma ariko aba agaragara ku mutima? Ah, ya, ntabwo wumvise ngo ako kari ku mutima gasesekara ku munwa, nawe kasesekaye nakabonye. Reka se. None se niki ushaka kumenya? Ubu ku mutima biri kugenda byururuka. Njye nitwa neza. Hope, wowe witwa nde? Nanjye banyita Kagabo. Hanyuma Nako ukitwa nde? Ubwo neza Kagabo zose ndetse byose kari ibyanjye. Umva, ahubwo mubwiye ko akantu k'ingenzi. Ntabwo icyo ushaka N'ubundi kumbwira. Ndakubonye neza neza, numva ku mutima biri kugenda byururuka neza, ucengeramo. Ibikize kandi? Ibiki? Imbiburi yanjye y'umutima uri kuyicaraho. None se ko ndeba uri kunkoraho cyane? Ntabwo nta n'ukuntu twajya gutya tukerekeza ahantu tukaganira turi nk'ahantu ahantu hageze, apana mu muhanda nyine, tukajya nk'hariya tukaganira None se ni ikintu birambuye. Urareba n'izuba ritatangiye kuba insazi we. None se ni ikintu cy'ingenzi cyane ushaka kumbwira, ko nanjye nari ndi kwihuta? Umuntu Wanaga. nkawe yabwira umuntu yakubwira atari ingenzi wo koko? Okay, nta kibazo, tugenda, ariko rekera kumfataho cyane, ntabwo mbikunda. Ariko ntabwo wagira ngo ntabwo ujya wicara ku ntebe iyi ngiyi y'akabaho. None se nicara ku ki? Oya, Ushobora rekera. kuba Rekera. wicara muri parasitike. Rekera, ahubwo tugenda umbwira icyo ushaka kumbwira kuko ndi kwihuta. Ureka manike neza neza umubiri wose we, nta hantu na hamwe Imana yageze isiga, hose uroroshye. Ariko narumiwe. Umuntu wese wagize ni na kure mwa, dore ni ahangaha, ntabwo ari kure cyane. Aha. Wahageze maze. Kugira ngo mu rugo se ni na kure, dore turanahageze. Ndabona atari Mwiriwe Randiro. Niko se musore? Ndakumva. Usigaye utwara dipi, mfite perime zingahe? Ntabwo uzi ko mu iminsi mperutse gukora ikizamini ejo bundi natsindiye gatego. Ndaje nkurebe. Wawe ni ahasi? Aho nta nubwo ari akagendo ka kure, ni hafi. Naho ubundi baby, dore naha turahageze rero. Mwese kuri kumfata gutya? Wiyumve ko ari nko mu rugo, ari nk'iwawe mbese. Ni iwanjye gute se kandi? Ntabwo n'ubundi inshuti iva ku nzira, hari n'igihe n'ubundi wazaba ubaye umutima w'urugo wanjye. Ariko mana yanjye, uvuga gake, ngaho ndekura rwose, bino bintu birambangamira. Umuyaga kube wahise tukagira tukaganira bisanzuye. Tuganira iki se? None ntabwo ushaka kumenyana nanjye nibura ngo namenye birambuye atari gutya? Ahubwo uzi ikintu nshaka? Dore mu rugo urahamenya, ubu ngubu tuzajya tunahamagarana uze unansure. None Njyewe se- nshaka kumenya ikintu wanshakira kuko urabizi ko ndi kwihuta. Ese reka tube tuganira, ubwo buriya nuko utanabizi, ntabwo uri n'akana keza. Wowe se ikigaragaza ko ndi akana keza ni iki? Ese ubwo ntareba ukuntu uri no kureba ariko. Ndeba gute? N'ubundi n'indebo yawe uri kubigaragaza ko Gute? uri mwiza. Ntacyo ubaye rwose. Ariko barayirika. Ukwiye kuba inshuti n'umuntu. Ese ushobora tukibera inshuti n'ubundi. Oya, kandi mfite chéri. Se chéri bajya wumva bafite abachéri batatu, bane, batanu. None urumva ushaka kuba kangahe? Nka kabiri wenda. Nanjye ntabwo nakuha amapeti kubera ko n'undi tutaranamenyana. Wenda mbe nk'uwa kabiri. Oya, none se ubwo ibyo bintu nabibwira chéri gute? Nkamubwira ngo mfite undi muchéri wa kabiri? Ko uzagenda umubwire ngo ufite wa kabiri. Njye chéri wanjye Yego, buriya hari mubwiza ukuri, mubwira buri kintu cyose. Hari n'ukuntu mushobora kujya gutya mukanashwana, urumva nahita ntsindira umutima wawe neza, ugahita wicara ku ndiba y'umutima wawe. Ikibazo uri kumbangamira, ntabwo ujya wicara amaboko yawe ari hamwe, atari kuguma ari muri taci taci. Kuko hari ikibazo kibirimo. Ikibazo ni uko ntabikunda gusa, naho ubundi ntabwo byari Bitureza ikosa. Burya umuntu yanagukozeho bituma umwiyumvamo. Wagiye ureka nakubwiye ngo- Chéri, uyu ninde? Muraziranye? Usigaye unzanira umugore mu rugo? Ni umugore wawe se? Iki kintu ndetse intebe nicaramo usiga Chéri. ngo nyine ubwo ndakwicara. Ntuza we. None se Nawe dore Mbese chéri, dore murabana umwanya n'uyu nguriya. muhungu? Ikintu ibi bintu Ntukazane ibintu byo kuguhamagara. Ntiwongere gufataho ugafatwe wiba ndikumwe. Chéri, Ntabwo murabana? ufite. Nese, Ubwo ngubwo ufite permis zingahe? Chéri, reka nkubwire. Ikintu si igisazira. Chéri, windakarira. None se- Njye mpuye nawe yarangije Chéri. arambwira ngo ninzamubwire. Chéri, Musigaye gashirira amenyo urako. Impamvu mbigututse ni uko uri kunca inyuma, uzi ubwo. Chéri, ntabwo ndi kuguca inyuma, mubaze ko nari ndi Wanciye kumubwira. imbere. Hoya. Ehe. Njye yari ari kumbwira ngo ashaka ko dukundana, ubwo wanciye ndamubwira ngo mu- ntabwo byakunda. Ubwo ntabwo yari amaze no kwipangananika. Wapi, kuko yampamagaye duhuriye hano ku muhanda. Izi lisani ko zifunguye? Ntabwo. Lisani ko iki zifunguye. gifi ni Ah, icyawe. Ntabwo yanjye mbizi we. nyine, nuko ari we ubikoze wenyine. Niwe ubikoze wenyine. Iki gisamake ni icyawe. Niwe uzifunguye ku bushake bwiwe. Rero Ay, abikoze wenyine. Chéri, nyumva, yari ari kumbwira ngo Izi ntabwo nizizatose ko nzi ko ibyo bintu ujya ubikora. Barampaye nyine. Oh chéri, wambabariye ukanyumva, ntabwo unyizera kuri Ntacyo urwo uzana rwego. abagore bawe. Uyu ni uwawe. Ese ni uwawe, ni uwa sose, ni uwa nyoko? Chéri, waretse. Mw'iyi minsi nta bintu usigaye wiharajwe, ntabwo ari Ni byo kuzana umugore kandi. Umugore wowe ufite uwuhe Chéri, mugore? wambabariye Uyu ni umugore ukanyumva. wanjye. Ndarasha ubu agafi kanjye aka kanya urakanjyanye nyine. Kajyana imbere mu menyo uno iki kintu ubundi cyararwaye ko- urwaye mando tayi mazo nomininias. Karangira n'ubundi Chéri, mwaretse ubundi. Ikintu cyo gakora ku Chéri, manza nyumva, ya nuza. mubaze basi. Wowe nta kintu tuvugana kwanza aka kanya. Basi mbabarira. Mubabarire, mbabazi, ngende muganga akanya. Ngiye ikintu nakuvuga ko none ikintu twakujya kuvuga ahita avuga ngo inzara n'umuhanda ifishi ni ikintu. None se wambabariye? Ko uzajya umuhora unsaba imbabazi za buri munsi. Mbabarira umbwize ukuri chéri, ni igiki kindi nagusabiye imbabazi nkoze ikosa gutya? Ubu se ko nari nzi ko ari njyewe uzaguha ubusugi bwo uwo mutipe akaba undi waranze wigize Chéri, umupfumuzi ni ku ukuri ngufu. nta kintu yakoze. Mana Wanyumvishe? yanjye, ukuntu narakwibikiye. Chéri, nta kintu yakoze kandi nta n'icyabaye. Izi nzu ubundi wazigezemo gute koko ubu ngubu? Njye nari nigiriye kwa shangazi, mpita mpura nawe. Wagiye kwa shangazi uhita uhura nawe? Yego, arangije anambwira ngo ashaka ngo hari ikintu ashaka ko tuganira, ngo ninze hano mu rugo. Icyo kintu mwamugiye kuganiraho mwagikoze? Chéri, nta kintu yambwiye, nari ndi kumubaza, usanze ndi kumubaza ati nicyo ashaka. None ushaka imbabazi? Ni ukuri mbabarira chéri. Imbabazi wazahabwa, ariko se nongeye kugufatana nawe aka kanya akagabo Chéri, koko. Nyumva, ntabwo bizongera, nyumva basi chéri. Ndakubabariye ko ntuzongere, niwongera nzagutikura. Chéri, urakoze cyane. Urakoze cyane. Si wowe urazana no gukomanga. Aza Nkuko inzu ari izawe, Inzu ni iya so, ni iya nta nyoko. wanagira. Inzu Nta n'ubwo we- wakomanga. Iyo mutanyishyura uguye ku muntu ari Mu amezi 2 muba mu nzu hano ni kwa nyoko. Mana yanjye, nese ushaka umugore wanjye? Ndakubaza ko mutishyuriye. Wese aha ni kwa so, ni kwa nyoko, si kwa so, si no kwa Ubu kuba umuntu akwishyura bivuze ngo uzajya utera umuntu hejuru. Iwawe ko si Nta n'ubwo Ngomba umuntu kwinjira igihe wamwandikira kuri nshakiye, telefone. amasaha nshakiye. Umwandikiye kuri telefone Mwishyure yawe. vuba vuba. Ubundi muko wamenye nyine abasore b'inyatsi gutya baryana. Abasore batabasha kwishyura inzu. Ntabwo urashaka None se ko chéri, ukwezi nta n'ubwo inzu mwayishyuye. Ibaze amezi 2 yose. Use kuba uri Cyangwa kuneza ukamanza umugore wanjye ugakoma. Aya, biragufasha. mujye mwishyura inzu. Mujye Mujye mwishyura inzu. Ugiye wandika kuri telefone ukavuga ati ndashaka amafaranga. Reka mubazeho, urashaka amafaranga nakwishyuje kangahe? Iyi nzu ukeka ko ari iya so? Ariko ibi ni ibyago Nyoko by'abagabo. Hari inzu yavanye mu cyaro. Iminsi 5 irenzeho n'iyatanu. None se kubera iki Ubugabo bw'ubushake winkora ku mugore gakujya ku ishyiga. Ese wagira umugore utabasha no kumumenyerera? Ubundi Icyakora cyangwa uko tukwishyura twaguhaye amezi Ah, 2, mwakundana n'inzu wahise amezi 2 n'undi akuzura tukabona ko Usanga nyir'ibyondo. Hari ikibazo. Mureke abana basange papa mwansanganye. Sheri, urabinkoze. Ibyo rekana n'inyatsi nk'izo ngizo, abasore batabasha no kwiyishyurira inzu yabo. Bamugutwaye se, ntibamugutwaye. Ubundi uriya n'umukobwa ko ari igihomora. Bitari wese wakabwa. Tarenge. Undi akantu k'akabwa k'akagabo karifata kakigira agafu. Ubundi umuntu muzima yazana agira umukunzi umeze nk'isiha. Isi hasi wawe urijyanyeho ukajyana imbeba mu menyo. Mwari mwinjija mu mwobo. Wari umwinjije mu mwobo. Mu mwobo. Kumbe na cya kivuna muheto cyawe umujyanye wagimushyizemo. Yego ko sinamuzanye nk'ibyo ndakamugutwa. Ubundi uriya ni umukobwa ko ari Kandi ugiye kureba umwe wawe. Kiri aho, ugiye kumureba nyine. Amaye inka.